umunyarwenya rero ugiye gukurikiraho yitwa Rugamba, agiye gushyiraho itafari. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane twakire Rugamba. ariko mwampaye amashyi bazi. Mbere na mbere abatagira inka ndabaramukize ngo mashyo, basubiza ngo mashongore, mumbwire ngo mashongore bazi. Ariko rero tuvuga ibintu dusubira ibindi. Uyu munsi ndishimye, nahuriye n'ibihame by'Imana. Ako giye muranzi nitwa Rugamba, urw'inkongi rwa Nkabura, rutugiro rwa Mugenza, ndi umusore hose ndamuje. Barombaza amasiga ya Rugamba ngo ndo kwa Rugambwa rw'igikaka, imbere yarwanye ya Rugina sindakarema, inteko intagegerwa intabaza asanze ingandura intwamvanye mu ntagara. Avuze ko intambara ishaka intwari, mugurura ndambura intambwe, intore nzibera indongozi, indabukira mihigo sinigeze ntinya. Muranyumvira? Reka twongere. Murabimenya njya ntanga ibintu byose ariko isinde niyanjye, muziki imvura ipfana n'abashumba. Muranyemereye? Reka twisekere ibyatuzanye, sibyo? Twisekere. Ejo bundi mwabonye ya mvura yaguye. Ejo bundi umugore yarariho, umugore mwiza w'abandi ariko yarariho aranura amasaka y'amamera. Murabona amamera? Sinzi ukuntu yari yunamye, bya bigabo byita byambaraga murabibona. Cya kiravuza turiya mugore uri kwiyanuza amasaka, turi umugabo we ntawe uhari. Tina nagize icyo mutwara, imvura yahita nta wamenye. Cyo kiramuyoye na kakagutiya ke no ku rutara ngo pe. Kwa kundi cyamutuye mu nzu iwe, umugabo kimugutereka hejuru y'umugabo we yararyamye ku gitanda. Umugabo nawe ahagurukira hejuru ngo bigenze gute? Umugore yaje ataka, bamukubise hejuru umugore we. Wa undi waje wikoreye umugore ahita aravuga ngo nari mbonye imvura iguye ndamukwanurira. Murebe nyaboneka abazanye n'abagore babo mutahura n'abantu babanurira banyu. Aka tumeze neza. Ikintu cya kabiri cyanejeje ejo bundi, nagiye gusengera ahantu haranezeza. Umuntu yafashe mikrofone ashima Imana. Ngo haleluya! Ibyuma bikajya bivuga za piano ngo pya pya pya. Wanze bari bazi ko asanzwe atura neza. Uwadruma akaba aravugije ngo twongerere, barakongera kanamiza bya bindi byabo. Arangije avuga ngo ibyanjye Imana yarabyihutishije. Ngo bwira mugenzi wawe mwicaranye ngo ibyanjye Imana yarabyihutishije. Bose ati ibyanjye Imana yarabyihutishije. Tugiye kumva twumva uravuze ngo nakoze ubukwe mu kwa mbere ngo mbyara mu kwa gatatu. Yari yabicanye mu tuzitiro. Ibyacu Imana natwe izabyihutisha ariko ntibizace muri izo nzira. Ninde muntu uheruka gukubagana? Ejo bundi nagiye, umwana yanyibukije ibintu bya segondere. Muri segondere hari inshuti yanjye yigeze kuza, mbona bayizanye abaturage bo hanze, bayizanye uburenge budakora hasi. Isa n'isumbukurukije. Ndabaza yakoze iki noneho? Yari umunyamafuti. Baravuga ngo uzi ikintu yakoze, ngo yibye filtre. Abaturage bavuga ngo yibye filtre, ngo yibye filtre. Filtre murayizi ni itabi rihendutse ribaho. Ubwo je mbitangiye inyuma ndavuga ati la rasamble mibirabaye.
ubwo je nk'inshuti ye nabaga muhagaze gutya inyuma ko nari nzi ko atabikora namenyeye ko yabikoze Yesu avuga ngo bazi ngo direct ngo je ntabwo namunibye filtre ngo mubaze ngo Rugamba ngo je sinkwe intore ukagira ngo intore yiremewe twagiye twibuka ibintu bya kera abantu bose bavuga ibya kera ndi gushaka ikintu ndi gutegura ibintu ndi bubwire uyu munsi abantu basigaye bavuga ngo abagabo b'iki gihe ngo basigaye bakunda amabere harya ngo nk'abana ngo nk'impinja noneho ngo hari ikigabo ngo basigaye babacyura abajene umujene ugicyurwa n'inkumi afite ikibazo muri uno mwaka tugiyemo mubwire ho muzi mumwandikira ka message ngo ufite ikibazo inkumi barayicyura ntabwo ibacyura noneho ngo sinzi ukuntu yagiye kwa kundi ngo ari gutegura bimwe byabo muranyemere mbivuge ngo igihe ari gutegura ngo agiye kumva kwa kundi urabona yarari konka tuvuge ngo yumva haje amashereka ngo arangije ahitabaza wa mukobwa umwonkeje ngo ako shushu ngo urampa nibenye turebe ibyo tugendana mu mamashyi kwanza dukomeza urwenya banyibukije ikintu cyahahise nganyivuge nakuyemo n'isinde mbarebe neza muranyemereye hari umupasiteri bamwitaga Bizoza ngiye kuvugana rwa rurimi rw'iwacu Bizoza rero yari umwana mwiza ariko yari akuze ari ubwiriza neza mu kigo abantu bagafashwa bakabikunda cyane ariko Bizoza akaba umuswa mu ishuri none umunsi umwe baramusibiza mu wa gatanu yanga gusibira ahubwo ropeshaje zamutsinze twabyitaga ropeshaje icyo gihe za 2008 2009 aragenda akomanga kwa directeur ukuntu yamubwiye ngo directeur ngo mfite ikibazo ngo ibintu byantsinze uyu mwaka ngo nunansibiza bizongera bintsinde ngo hari ico unyimuye nka jasiziyeme ngo icya leta kikazonyifatira ati dore ndashaje n'uwibesha ukansibiza ndarivamo uko n'ukuri kwa Yesu pasiteri ati directeur ati oya ariko abona nta kundi amwemerera kwimuka rero umwaka wa gatandatu wa Bizoza nyemerera mbivuge Bizoza aho muri kigo twigaga turi abanyeshuri 3,000 mva kuntu twari benshi cyari ikigo kinini iyo bwajyaga kugira nijoro abana bihereraga aho babonye hose mu bwiherero pasiteri arahareba ati bwije na kare sinjyayo ahitamo kwigira muri dushe agiye muri dushe rero murandebera hari ikije yatwitaga Gatuzu nanze kuvuga ikigo aho Gatuzu abo twize hamwe barayimuzi yari igisore azahagarara gutya imbere ya pasiteri ati bite atukura kora iki undi amubwira ngo Tuzo unkubita ariko ntusebye ngo ntubirengagize ko ndi pasiteri tuzajyaho arakubita undi abigira ibanga mu kuza muri dorotwari pasiteri aza yarize ariko bagenzi be baramubaza ati pastor ati bigenze gute undi ati tuzarankubise ati yaguhoye iki ati naneye muri dushe ati wakoze iki ati naneye muri dushe bose baragiye nta bumvise ikosa yakoze batora imyase y'ikiguro n'imyase birukankishije Tuzo mbaza ngo bamubazaga ngo iki ngo Tuzo we ntuzunya none ikintu cyiza cyabayeho kikanezeza Tuzo yabuze ahungira kwa directeur rasamburema bayikoresheje direct atabwo nikize kuri rasamburema ati ikintu cy'igipasiteri nkawe ni gute wituma muri dushe nawe barahagurutse ati Tuzo wankubise ngo ntubivuge none wanze urabivuze ati Tuzo reka nkubwize ukuri kw'Imana ati nzohwanya n'iminembwe narahaneye amwihangane turavuze kandi abantu ntibakayanga tuba mu nda sibyo tubivuze mu rwenya mujye mwihangana ariko tunishimye yego muranyemereye abantu benshi baravuze ngo banga ngo abagabo ngo abagabo ntibabinganzwa hari umugabo baserereje mu ibare ejo bundi ngo uri inganzwa ngo turabize umugore wawe aragutegeka
ngo uri inganzwa n'ukuri kw'Imana ngo ati jewe ngo ntabwo ndi inganzwa ngo muzabaze ati uri inganzwa turabizi n'umudamu aragutegeka uzi ukuntu yavuze ngo muzabaze nta ntegeka ngo niyantumye kwanura inkwi ngo nanura rumwe rumwe ngo mpaka zose zinyagiwe ukagira ngo uko kazanura siko nako kanyagirwa. Ni bande bafite ababyeyi kera bagiraga igitsuri ndimo je nawe mfite umubyeyi iyo wazaga kunsura warazoka amazi ati mwiriwe papa Ogre papa Rugamba ati mwiriwe ugasanga ari gusoma imva ameze nka gutya koma ngo grara hari se agatakurira gutya ngo waza gushaka iwanyu yakubona. Mwamaya masha ariko ibyo bintu murabizi. Noneho undi mujene ahita anyibutsa umuhungu bitaga Ejide kwa kundi abana bakarota muri dorotware twariho turakina amakarita twumva ijwi rya directeur inyuma ya dorotware twe dusimbukira muri plafond we ntiyaramenyereye ibintu byo gukarota abura aho yihisha yorosa matera ubona ko yorosa matera yabonye najya munsi y'igitanda rero umubone abonye nakare bagiye kumugera yorosa matera aryama ku isaso directeur araza ahita arapfukura gutya akimara gupfukura ahita aramubwira ngo pfuka directeur ngo malariya imeze nabi. Kinga wongera inyana ubwatsi, kinga